Yego, injira, ntakinze. Mwari mwatubwiye nyakubahwa ngo nituva kuri kwa muganga tubasange hano. Bigenze bite? Mwashoboye kugera kwa muganga? Twageze, nsize bagiye gushaka muganga, ndasubirayo mu kanya. Nikuze madamu. Karame. Uriya muzamu hakanira ko nabonye afite ikintu kimeze nk'ubwo bagerageza guhishara, niko ko nitonze nkamwitegereza nkabona afite n'ikintu kimeze nk'ikimuremereye mbese ku mutima. Eh? Nanjye nabonye, sinzi impamvu, cyakora ahari ni ugutinya abategetsi. Oya. Njyewe hari n'ikindi cyantangaje. Inkomoko y'uriya mugabo ndabona idasobanutse neza. Kumenya inkomoko ye y'ukuri bishobora kudufasha muri byinshi. None se uriya muzamu urumva wamuhamya ubwicanyi? Nta kimenyetso ndabona kigaragara, ariko uriya mugabo ashobora gukora ibintu bikomeye, njye namwitegereje. Sinakomeza kumuhakanira, wenda ntawamenya iby'abantu. Birashoboka. Wenda wasanga uriya mwambaro w'umuzamu waba uduhishe umugome ukomeye. Yego, ndakomeza kumukurikirana hamwe n'abandi bose bakekwa. Wenda ubwo ndibuze kumenya ibye. Ariko none nikoye. Karame. Umugabo wawe yaba yiyahuye tukaba turushywa n'ubusara. Ndacyashidikanya rwose, ndumva ari nta mpamvu yari gutuma Ndabaruta yiyahura. Nyamara ntiwari ukwiye gushidikanya. Ni ukuri ndashidikanya. Avuga ko umugabo wawe yari afite ibibazo. Yarabifite, ariko ntiyari umwe mu bantu batinya ibibazo bigezeho kugomba kwiyahura. Aha, numva nkubwire, uba wigendeye. Ukuri kuzamenyekana. Kuzamenyekana. Ubwire witwa ntuza ngira abantu yinjire. Murakoze. Ope bari bambwiye ngo murashaka. Oya, icara, ibyo nibyo. Ngiye kukubaza unsubize neza utambeshye. Oya rwose, ntabona. Kandi witonze. Oya, ntabona. Waje ubundi usanga uzi ko nkuzi neza. Byo ndabizi rwose. Umwirondoro wawe mfite rero dore uko uteye. Witwa Ngirabantu mwene Ngirabanzi na Nyirabahunde, wavukiye muri komine Nyarugenge. Ibyo nibyo. Ukaba warashyingiwe hamwe na Nyirabintu mwene Biraguma na Nyiramahirwe, wafunzwe gatatu uza gucururiza mu kigo. Niko bimeze? Nibyo, kubera ko mpora hano umwirondoro wanje wawufashe mu mutwe wose. Ibyo ni reka nkubaze. Umugabo witwa Ndabaruta wari umuzi? Ndabaruta? Ndabaruta nyine. Ndabaruta. Ndabaruta. Ndabaruta we. Ndakurusha ukurikira make. Ndabaruta. Ndabaruta se ntumuzi? Ntabwo nigeze kubasanga nari kuri nuza kuri sobanda, niba ari sobanda. Ndabaruta, we ndamuzi. None Ndamuzi. Mwahuriraga kuki? Eh? Mwahuriraga kuki? Twari dufatanyije isosiyete Sobanda, ubu imaze iminsi yarahombye. Hari umwenda yari akurimo? Oya, ndabihakana. Oh, ndibutse. Yarantema amafaranga 1.5 miliyoni yashaka kuzanyishyura vuba. Niko ko bigaragara ko mu masaha yapfuyemo wari uriwe. Oya. Ahakana ko atari Oya, wamwishe. Ndabihakana. Oya, ndabihakana. Uri muzima cyangwa niko? Oya, ndabihakana rwose. Oya, ndabihakana rwose. Iyo ndabihakana ndabyemera, uri umunyamahanga cyangwa uri iki? Oya, naragasuzuguro. Umva, byaragaragaye ko kenshi mwagiye mufatanya icyaha cyo gusubiza mu Oya, kirere. ndabihakana. Baretse se, ibyo bishobora kuba ndetse ari niyo mpamvu wamwishe. Oya, ibyo ndabihakana rwose. Mwagiye nyuma mutazwi sha. Oya. Tonde. Oya, ndabihakana ibyo ngibyo. Niyo mpamvu wamwishe. Oya, ndabihakana. Nabyo urabihakana? Ndabihakana. Njye nzi ko ibyo bintu bitabayeho rwose, keretse nihaboneka ibimenyetso simusiga byemeza ibyo uvuze, ndaba ntsinzwe. Wihagaze gatoya. Iki? Uyu munsi mwembi mwashinjwa ku muntu waraguye kuri Ndabihakana ibyo Icyo ngibyo. kimenyetso Oya, ni cyonyine. Ndabihakana. Iki oya. Ndakwereka ko ubihakana cyangwa ubyemera. Ndabihakana. Ndabihakana, Ibyo bintu ntabwo byigeze biduhama. Ibyo bintu ntabwo byigeze biduhama. Byagaragaye ndetse ko batubeshyera. Njye ndabihakana. Itonde. Oya, ndabihakana. Niko. Keretse Hari icyo wongera ku magambo yawe uvuze none? Oya, ndabihakana. Niko, nabyo urabihakanye? Oh, nanibagiwe. Wibagiwe iki? Icyo nongeraho ni uko mu makuru ko mushoboye nkazishyurwa amafaranga yose Ndabaruta andimo, ariko ibindi byo ndabihakana. Ibyo ntibindeba. Oya, ndabihakana. Uzakurikirana abasize mu Oya butaha. rwose, ni Ngaho genda. ukumushakira amafaranga. Ubwire uwitwa Ibindi ndabihakana. Nzahora yinjire. Ndabihakana. Harya niwe Nzahora sha? Ni njye buranze mu mwanya twari kumwe. Mbwira umwirondoro wawe vuba, nta bindi ngusabye. Urashaka kumfunga, ndazira iki? Mbwira umwirondoro wawe, nta kindi nkubajije, ariko uri muzima cyangwa? Umwirondoro wanjye urawuzi. Ariko sha, ubwo uri muzima, ubwo uzi ko uri muri burigade hano? Eh? No gufunga nagufunga amaze kubikubwira. Ubundi ngo gikora iki, kora iki sha? Ndi umubazi, ariko rero nabyize ngeze ino. Uri n'umubazi koko, nta soni. Ngo hari urugendo wari ufite uyu munsi, ni urw'iki? Urugendo? Urugendo nyine. Ariko se muramubariza iki? Nari Kubera iki? icyo kuba cyo nari ndufite koko. Wasibijwe n'iki? Subiza neza, tonde. Ni impamvu zanjye bwite. Zawe bwite? Witonde, wumvise? Iyo umuntu abeje ubutegetsi aba akoze icyaha ajyanwa n'amategeko, niyo mpamvu ngusabye kuvugisha ukuri. Nyamara ndumva ntacyo nabahisha. Ndashaka kumenya impamvu yakubujije gutaha iwanyu nk'uko wari warabitekereje mbere, ni iyihe? Ariko se ko numva munkanikaho, ni amahoro? Ndashaka kuvugisha ukuri nyine, nugerageza kumbeshya ndagufunga, nabikubwiye. Reka ntunavangaho. Nyamara ni ukuri nakuvugishije, kandi niba atari ibyo, niba mutabyemeye mumufunge, niba muzi ko nacumuye rwose. Umva se, cyusha make, uyu munsi mu gitondo ugeze ugera kwa Ndabaruta? Nahageze kabiri. Kabiri? Ariko ubwa kabiri nasanze Ntibahiba adahari, niwe nari nagiye gushaka. Ariko ubundi se ntibaye bamuhuriye kuki? Ntibahiba twarazanye. Donc ugomba kuba ari we ahubwo wishe Ndabaruta. Ayiwe. Wari ubizi? Ntabwo ari njyewe Ukaba rwose. ubiziranye na Ntibaheba, ibyo twe turabireba neza neza, ngenda bibona. Iyo ngeso rwose ntabwo. Iyo nta mpamvu akwihakana hagira ngo mu biro by'ubucamanza mutazafatwa mwese bagize ngo andi mahirwe gukoresha. Mubyeyi rwose mba Wowe nkuruga. iki? Mba nkuruga rwose, ntabwo ari njye wishe Ndabaruta. Wishe Ndabaruta. Ariko se ndabigira nte? Bugutege uratanga uza gushinja umugore we. Sha, ndagufunga. Uriya mugore wamushinja umuhora iki? Murabana? Yewe, hari ubwo umuntu azira akarengane ukora icyo ushaka. Urabona urengana. Ariko si jye wishe Ndabaruta. Urakomeza kwemeza ko Mukeshamahoro ari we wishe umugabo we koko? Urabona bishoboka sha? Arega si njye njyenyine, abantu bose barahamya ko Ndabaruta yazize umugore we. Bose bandi? Gira mumbwire. Nyamirambo yose izi ko Ndabaruta yari yarazengereje umugore we, none akaba ariyo mpamvu yamwishe. Nyamirambo yose? Nyamirambo yose rwose irabizi. Ibyo ntabwo byumvikana. Ntacyo wongera ku magambo umaze kuvuga? Ntacyo rwose, uretse ko nyine. Sigisohoke, tomoka, gisohoke, iki cyangwa abanyahamagara. Ariko se ubu ntibyari birangiye? Genda. Yego, injira. Nyakubahwa bwana opeji, abishe banda baruta bamenye. Imana ishimwe rwose, urubwa rumvuye. Sinakubwiraga ko atari njye wishe umugabo wanjye? Bamenyekanye, Imana yanjye we, Imana ishingizwe nyine, urubwa rumvuyeho. Niko. Sinjye wiciye umugabo Muganga rwose. ashoboye kumenya se icyo Ndabaruta Yabimenye rwose. Yasanze ngo no mbere yo kwicwa barabanjije kugundagurana n'uwamwicaga. Hanyuma? Cyakora ngo umwanzi ntabwo ari hafi. Ariko biramvuyeho we, Imana nicyo kinshimishije cyonyine. Ibyo se nabyo muganga nabyo yabivuze? Uyu mukobwa, hari umukobwa Ndabaruta yari afite i Bugande, yaje ari mu rugo kandi azi inkomoko y'urupfu rwa se byose. Yo, Umukobwa wa Ndabaruta? Byamenyekanye, abishe bafashwe. Ese Bamenye. urashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko ngo abantu babiri nyine bagambiriraga kuzica Ndabaruta, uwo mukobwa we nyine yari ahari, yarabumvaga we. Madamu. Shu, Imana isingizwe. Urarota? Ceceka yo, ariko uzi guterurwa ngo wishe umugabo wawe, byamvuyeho we. Yo, nakize nyine, ntabwo nkirangwaho ubwicanyi. Ubyumva uri mu nzozi cyangwa niba urota? We, ntabwo ndota rwose, Mana yanjye. Ishingitswe umugabo nyine wamutahirwa n'umugirwa wa Nyaringi, uwo mukobwa wa nyine wa Ndabaruta ni umukobwa bambe ni umugirwa, umugabo we ni umugirwa wa Nyabingi. Yego. Abantu babiri rero bagambirira kumwica, ngo yari ahari, yarababonye nyine. Nabo se n'abagaragu ba Nyabingi? Oya, bari baje nyine kuraguza kuri uwo mugabo we, ko bazanye n'amaturo yo gutura Nyabingi. Byose uwo mukobwa yarakurikiye, byose arabazi. Hanyuma se Shu. ngo mukahirwa ngo muri kumwe? Oya, namusize mu rugo, reka ahubwo njye kumuhamagara. Oya. Ariko Oya, oya. Abasigaye ndababaza ngarutse. Reka tujyane ahubwo. Ibyo bintu birihutirwa. Wiyumvire nawe, Mana yanjye we.